Yes, nk'uko mwakomeje kubimbaza ati amanota y'ibizamini bya leta ya senior 6 twayabona gute? Mukabimbaza muri benshi muri comment. Ngira ngo nagendaga mbasubiza ati link niboneka nzahita mbibabwira, ariko noneho ubu ngubu link yo kureba amanota ya senior 6 irabonetse. Irabonetse rero, ngira ngo muri kubona iyi page turiho, niyo muza gukandaho. Link ndibuze kubaha, ndaza kuberekana muza kuyikura. Hanyuma iyi link muraza muyipastinge muri Chrome cyangwa muri browser. Ushobora gukoresha Firefox, Safari ndetse n'indi browser iyo ari yo yose ukoresha. Uraza kubona amanota yawe y'ibizamini bya leta mu kanya saa 9 zuzuye. Link iraba yeme ako muze no kugerageza mu kanya, muze kumbwira muri comment niba koko aya manota wahita uyareba link batarayifungura mu kanya saa 9. Ngira ngo rero murabona yuko website bamaze kuyubaka neza cyane. Murabona yuko hano ku ruhande ahangaha murabona yuko ariho amanota y'abanyeshuri ya senior 3 na primaire agaragara, ariko hano hari amanota ya senior 6. Ngira ngo muri kubibona neza cyane. Hari advanced level, hari TTC, hari professional education level, muri kubibona neza cyane. Hanyuma hano hasi niho muri buze gupastingira index number. Hanyuma hano hasi, kuko twiga senior 6 tuba dukuze, hano muraza gushyiramo nimero y'irangamuntu. Ngira ngo muri kubibona neza cyane. Hano ni nimero y'irangamuntu ahangaha. Reka mbijye mubibone neza. Hano murashyiramo nimero y'irangamuntu, hano mushyiremo index number. Hanyuma aho guchoosinga hano uraza guchoosinga ahangaha muri kuhabona neza cyane. Hanyuma aka gapage ni kuri buze ugahita ukandaho mbere ya byose. Hanyuma hano hasi ugahita ushyiramo index number, hano hasi ugahita ushyiramo national identity cyangwa indangamuntu yawe we nk'umunyeshuri. Hanyuma rero hano link ndibuze kuba muraza kuyipastinga, ugikanda hano ukibyuzuzamo ni vuba vuba, ntabwo ari ibintu bitinze cyane. Ibi ntabwo ari ibintu bitinze cyane, ni uguhita mubikora vuba vuba nk'abantu mwize kandi musobanutse, murangije icyiciro cy'amashuri yisumbuye, secondaire. Hanyuma uhite ukubitamo index number yawe vuba vuba. Hanyuma numara kuyikubitamo, hano hasi niho uri bushyiremo indangamuntu yawe. Indangamuntu yawe ugahita uyuzuzamo vuba vuba. Yes, reka turebe vuba vuba, ugahita uyishyiramo. Hanyuma iyo umaze kuyuzuzamo uhita ukanda hano handitse ngo "Get result". Reka tuze tugerageze mu kanya turebe koko niba bikunda. Ngira ngo mbone ko ngo national exam result, hano hasi niho uri buhitemo advanced level. Ngira ngo abanyeshuri benshi mwagiye munyandikira ati turaza kureba amanota gute? Hanyuma rero ikintu ugomba gukora we nk'umunyeshuri ushaka urugendo cyangwa gutangira urugendo rwa kaminuza, ushobora kuba wiga P6, senior 3, aho wiga hariho hose, ushobora kuba uri umubyeyi ariko ufite abana b'abanyeshuri, ikintu ugomba gukora hano ku kizamini ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera, ukalikinga iyi video kugira ngo utazajya ucikanwa n'amakuru yose tubagezeho ku gihe, abasha gusindagiza umunyeshuri mu gutsinda ndetse no kugera ku ntego ziwe. Ngira ngo benshi mwambazaga link y'ukuntu wabona amanota yawe y'ibizamini bya leta. Ngira ngo link ndaza kuberekana muza kwikura ku mpera z'iyi video. Uraza gusobanukirwa n'ibintu byinshi byinshi utaruzi. Hanyuma rero reba neza nawe wakanze subscribe hano ku kizamini, ufungure inzogera kandi tubane muri iyi video yose kugeza irangiye. Hanyuma ngira ngo nkuko nababwiraga, uramara gupastingamo index number yawe hano. Numara kuyipastingamo ubanze ugenzure neza. Ikintu cya mbere ugomba kuba ufite index number yawe, apana iy'abandi, ukaba ufite indangamuntu yawe wakoreyeho urimo urasusha, ndetse ukaba hano ngira ngo hari agakosa abantu benshi bakunda gukora ahangaha. Agakosa abantu bakunda gukora ahangaha, ngira ngo sorry, agakosa ahantu hano bakunda gukora, ngira ngo murabona yuko uyu ni umunyeshuri wize PCB. Hanyuma ryo wandika index number, hanyuma hano aho kwandikamo section ugahita wandikamo section, ukandika muri lower letter cyangwa muri mu mukono, aho kwandika mu cyapa mu nyuguti ndende. Hanyuma nubikora gutya biraza gutuma wabura amanota yawe kandi bitari ngombwa. Ubwo hano uraza gucheckinga urebe niba koko wenda uyu nguyu afite nimero 230 107 PCB mu magambo maremare cyangwa mu nyuguti ndende, alphabet nini, hanyuma na index number yiwe. Hanyuma hano inyuma ahangaha ugahita ushyiraho uwo mwaka ugiye kureberamo, ni umwaka w'2025. Hanyuma hano hasi uraza gushyiramo nimero y'irangamuntu yawe, dore ngaha. Iyi nimero y'irangamuntu rero yawe ukaza guyicekinga, ukareba neza niba ihuye n'iyo ufite. Niba utayifite, banza urebe neza ahantu wanditse nimero z'irangamuntu yawe, hanyuma nurangiza uze ubipesitingemo hano. Hanyuma iyo urangije, ikindi ugomba kwitondera, ntabwo uri buze gukanda hano kuri ordinary. Hano ngira ngo urabona ko ukanze kuri ordinary, hahandi ho kurebamo gushyiramo nimero y'irangamuntu, uraza kuhabura. Hanyuma uraza kugira ngo ugerageze aya magambo y'ubururu aze kuba ari hano muri advanced TTC professional education level, hanyuma uze ukandemo hano, ayo magambo y'ubururu azemo hano. Yes, yawe muri kubona itandukaniro rya hano. Hano kuri advanced level ntabwo bari buze kuko bari bukubaze irangamuntu. Hanyuma hano kuri ordinary level ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho. Wenda reka dufate nk'urugero, ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho, kuko hoho muri tronc commun basapoza yuko umwana waho nta rangamuntu aba afite. Hanyuma reka turebe nk'umunyeshuri wiga nko muri A level, O level, tuze kubigereranya turebe. Reka tuze turebe, tubigereranye turebe. Yes, nyamara yuko aba ni abantu batandukanye cyane. Murabona hano O level, murabona O level, uyu nguyu hano hasi, nk'uko mwabibonaga hano hasi hari harimo ahangaha munsi y'iyi index number hari abantu muza gushyiramo irangamuntu. Hanyuma rero hano kuri advanced level murabona yuko bitandukanye, kuko uraza kubona yuko hano hejuru ari index number, hanyuma hano ari icyo bita indangamuntu. Hanyuma iyo umaze kubikandaho rero, ndagira ngo tuze gusuzuma turebe koko niba iyi link yanafungutse, tubimenye hakiri kare, tumenye ikintu tugomba gukora. Ngira ngo hari abantu benshi bambazaga ati: "Se link turaza kuyikura hehe?" Ibyo nibyo ndi buze kuberekana, muza gukura link muza kugira muza kwinjiramo. Hanyuma rero reka dusapoze turebe link ntabwo barayifungura. Murabona yuko mbikoze saa 2:21 za mu gitondo ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 9. Reka dukande ngo get result, turebe ibyo ari byo. Dukande get result, reka turebe. Okay, ngira ngo mbona yuko ntago birimo birakunda, ariko nka mu kanya gato baraza kuyifungura. Urabona yuko bambwiye yuko ngomba gukanda double click, ariko ntago biri bukunde kuko link baraza kuyifungura saa 9 zuzuye, bayiregeye. Ariko link nahanga muza kuyikura, murimo murabibona neza yuko ariho muri buze kurebera amanota. Ugakanda hano advanced level, hano ugashyiramo input index, hano ugashyiramo national identity, hano ugahita ukanda get result, ugahita ubona amanota yawe. Hanyuma abantu dukomeza kubana hano kuri channel y'ikizamini, abantu bakanze subscribe, ndagira ngo bamenyeshe yuko hari iyindi channel twafunguye tuzajya tubagezaho ubundi bumenyi butangaje utasanga ahandi. Link ndaza kuyipininga muri comment, muraza kugenda kuri iyo YouTube channel nshya twafunguye, hanyuma uze gukanda kuri iyo link, ugende ukande subscribe, ufungure inzogera kugira ngo tuzabane mu kiganiro cyacu cya mbere, aho muzabona amakuru utari usanzwe uzi kandi yerekeranye n'uburezi. Niba rero uri ushaka kunguka ubumenyi mu burezi, ibintu byinshi bigiye bitandukanye, urusapozo wenda nk'urugero, hari abanyeshuri bagiye biga siyanse, bagiye biga siyanse, tugomba gutumira nk'umunyeshuri akaza akadukorera nk'isabune, akabereka uburyo ki mubikora, kuko tugiye kwinjira mu buzima bwo hanze, aho mu buzima bwo hanze tugomba gushaka ubundi bumenyi. Rero kuri iyo channel twashya twafunguye yitwa Utekereza Iki, ni uko ugomba gufata bimwe wize muri sogonderi ukabasha kuba wabibyaza umusaruro mu buzima bwo hanze. Ikintu ugomba gukora rero ni ukuza umanuka muri comment ibanza, iyo link ugahita uyikandaho, ukajya kuri iyo channel nshya. Nta video n'imwe iriho, kuko tuzajya byiza tugeze mu bantu 1000, hanyuma ukande subscribe, ufungure inzogera, hanyuma tujye dutumira umunyeshuri atwigisha ibintu by'ubwenge kandi tumenye n'amakuru agiye atandukanye mu burezi, kugira ngo ibyo wize muri sogonderi cyangwa muri primaire uze kuba wabishyira ku isoko ry'umurimo, utangire uhangane. Hanyuma muraza kumbwira: "Ese icyo gitekerezo si cyiza?" Niba ari cyiza rero, wowe nta gahato, nta yindi mpamvu, wenda wumva ubikoze nta gahato, ushaka kunguka ubundi bumenyi, ni ukuri bujye muri comment ukareba iyo link y'iyo channel, ugakanda subscribe. Hanyuma wamara kubikora, ukaza ukabana natwe ku kizamini, kuko nituyifungura tuzabamenyesha hano ku kizamini. Hanyuma rero hano ni uburyo bwo muri buze kurebaho amanota, muraza kwibumwangira ngo mwabibonye neza. Hanyuma link ndaza kuyibahereza. Muri link ndaza kuyibahereza muri description y'iyi video. Hanyuma wowe ikintu wagomba gukora ni ukwitondera ibi bintu, ukabikora neza cyane, ugashyiramo indangamuntu yawe neza, ugashyiramo index number, section wize ukayandika mu magambo makuru. Njye ni Karista Mutabazi mubana kuri channel. Nk'ibisanzwe nijya ubagezaho amakuru yizewe utasanga handi ku zindi channel, kuko hano niho tubagezaho ibintu byerekeranye n'uburezi, tukabibagezaho ku gihe kandi ibintu abantu batabasha kubona. Hanyuma rero reka tuze guhura mu kanya mumbwira ati: "Ese twabonye amanota?" Ngira ngo muri comment, link ya mbere ndaza gushyiramo iyo link y'iyo YouTube channel nshya twafunguye, aho uzajya wigira ubumenyi butandukanye bwatuma ubasha guhangana ku isoko ry'umurimo, ndetse ugahangana n'ibitekerezo bishya muri isi y'ikoranabuhanga, ndetse n'umuvuduko w'iterambere uvuduka uko bukeye uko bwije. Hanyuma link ya kabiri ndaza gushyiramo groupe ya WhatsApp, uze kuza kutwandikira muri groupe ya WhatsApp. Niba utabonye amanota turaza kugufasha, kandi aho ngaho niho abanyeshuri benshi bari muri iyo groupe bashaka gutsinda urugendo rwa kaminuza, niho tubigisha gukora motivation letter, CV nziza, curriculum vitae, ndetse n'ibindi byinshi byatuma umunyeshuri abona kaminuza mu buryo bumworoheye. Nawe uze kujoininga groupe kandi uze ukana subscribe kuri iyo channel nshya. Hanyuma reka tuze guhura mu kanya. Ndabashimiye cyane, ndabakunda cyane. Ni Mutabazi Karisti, nijya ubagezaho ibintu nk'ibi ngibi byizewe. Bye bye, reka tuze guhura mu kanya amanota nasohoka.